Wavuze projet, umuntu arahita yibaza irajyana wenda n'igihe muri Rayon Sport, mu gusoza iyi saison hariho itaha, amasezerano yo wenda yabavuga iki? Nibaza yuko mu gusoza iyi saison n'itaha. Amakuru mashya muri Rayon Sport, biragaragara ko iyo ikaba yari interview y'umutoza avuga ku mihigo ye afite muri uyu mwaka aje gutoza Rayon Sport. Uwo nguwo rero akaba ari umutoza nta wundi, ni Haringingo Francis. Uwo nguwo akaba yatangije imyitozo muri Rayon Sport, ngira ngo murabibona imyitozo yayitangije kabisa kabisa. Rayon Sport ubu tuvugana yatangiye imyitozo imeze neza cyane n'umutoza wayo Haringingo Francis. Uyu Murundi rwose akaba yongeye kugaruka muri Rayon Sport. Ese twizere ko iri butware icy'amahoro, cyane ko shampiyona yo bayisize cyane? Njye mu mboni zanjye ndabona birashoboka ko yatwara icy'amahoro, kuko Haringingo Francis si ubwa mbere yaba abikoze. Ahangaha rero Haringingo Francis akaba arimo agenda atangaza kabisa ku bintu bigiye bitandukanye agomba gukora muri ino kipe. Iyi ni interview rwose, murabibona ibintu ni fresh kabisa, yagarutse muri Rayon Sport. Uwo ni Haringingo rero, arimo agenda atangaza bimwe mu mihigo afite muri iyi kipe ya Rayon Sport, avuga ku bijyanye n'abakinnyi, avuga kuri éléments zihari, avuga kuri éléments ashobora kongeramo, avuga no ku bindi bintu bigiye bitandukanye muri iyi kipe ya Rayon Sport kabisa. Uyu ni Haringingo muri kubona agenda atangaza byinshi bitandukanye, abwira itangazamakuru ryo mu Rwanda kabisa. Murabizi ko kuri uyu munsi aribwo mu Nzove rwose yari yagiye yaganirije ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, abibwira ku mihigo ye, ku bikorwa agiye gukora muri uyu mwaka w'imikino, ababwira byinshi bigiye bitandukanye. Nkandi Fugadi twari tuhakubereye kabisa, amakuru tuyashaka 5 kuri 5. Ni ikipe si ubwa mbere n'abanyijemo, twayifasha rwose ibintu tukabishyira mu buryo, ibikombe twabitwara kuko ni ikipe ikomeye cyane. Rwose nta kintu tutakora, twabigenza neza rwose. Nibyo mutekereza ko bitashoboka, byashoboka rwose, twabikora rwose, nta kintu tutakora. Aho rero yaganirizaga itangazamakuru ryo mu Rwanda, ababwira kuri imwe mu mihigo Rayon Sport ifite uyu mwaka. We mukomeze kugenda mudukandira kuri subscribe, turakomeza kugenda tubagezaho.